Tukivuga kuri izi nkuru zerekeranye no kwibuka ku nshuro 26 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda hirya no hino ku isi hagiye hanaba ibikorwa byo kwibuka muri Arusha muri Tanzania naho uyu muhango warabaye turi kumwe na Daniel Murenzi akaba ari n'umuyobozi wa Diaspora Global cyangwa se umuyobozi w'umuryango w'abanyarwanda batuye mu mahanga ku isi mwiriwe neza Daniel Niriwe bibiyo. Yego. Aho muri Arusha mwebwe ntago navuga ngo muri gahunda ya guma mu rugo mirimo iracyakomeje ni ukuvuga ibyo ari byo byose gikorwa cyo kwibuka mwabashije kugikora. Murakoze gikorwa cyo kwibuka twaragikoze nkuko tushigendeye ku mabwiriza y'igihugu kandi tugende kuri iyi gahunda yo kureba yuko dufite iki cyorezo cya COVID-19. Twagerageje kwifatanya nk'uko bisanzwe murabizi ko Arusha hari umwihariko niho hafungiwe abapolitisiye bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi ariko no kubw'umwihariko ku cyicaro cya East African Community abayobozi b'igihugu cyacu bashyizeho urwibutso muri 1994 nago ya Jenoside yakorewe Abatutsi ya 1994 babishyiraho muri 2014 hashize imyaka 6 rero kubw'umwihariko habaho ubufatanye n'inzego zitandukanye umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba UN ari rwo rukiko ruraha na ambasade y'u Rwanda n'abanyarwanda baraha rero twakoze uyu muhango turi abantu bake nkuko n'amabwiriza ya CNRG yabivugaga kandi noneho no mu buryo bwo gukorera mu mwihezo kugira ngo abantu badashobora kwanduzanya niba mwarabibonye twashigerageje no gushyiraho hand sanitizers, gloves kugira ngo kandi duhana ya distance ya metero ebyiri kandi na ambasade yabidufashijemo kugira ngo nibura uyu muhango utaburizwamo cyane cyane bitewe na environment dukoreramo kuko ntago benshi haracyariho babandi bafunguwe baba bashobora no kubiba propaganda hirya no hino bakavuga ibindi bitandukanye. Hanyuma nk'uko mubidusobanuriye birumvikana hari hahuriye n'imiryango itandukanye hari UN yari ihagarariwe hari ubwo na n'umuryango wa East African Community nawe wari uhagarariwe ambasade y'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda batuye aho byumvikane ko na ibuka nayo yari ihagarariwe ubutumwa bwahatanzwe n'ubuhe ku munsi w'ejo. Ubutumwa bwahatanzwe ni ugukomeza kurwanya iyi ideologe yo gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi murabizi yuko mu gihe nk'iki abantu benshi bagenda bazana propaganda zo gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi kandi noneho n'amahirwe yo kugira urukiko rugikurikirana baba jenosideri bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi nabyo ni mu buryo bwo kugira ngo dukomeze dufatanye duhashye ingengabitekerezo ya Jenoside yakorewe Abatutsi dukomeza no gufata mu mugongo abanyarwanda bose muri rusange n'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ariko kandi no gukomeza gukangurira abandi abadutuyemo abanyamahanga n'imiryango itandukanye kugira ngo dufatanye kwamagana ideologe nangwa ingengabitekerezo ya Jenoside n'abapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi. Dusoza Murenzi twagiye tubona ubutumwa butandukanye ku munsi w'ejo ibihugu bitandukanye byiyemeza kongera imbaraga cyangwa se gukaza ingamba zo kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside. Ese abari bahagarariye iyo miryango muri icyo gikorwa cyo kwibuka aho ngaho muri Arusha haba hari commitment cyangwa se nanone kongera kwiyemeza guhangana n'iyo ngengabitekerezo binumvikane ko nk'uko abamaze kubitubwira haba hari n'ababa barafunguwe bakaguma n'ubundi bakiri muri uwo mugi. Murakoze cyane cyane abafatanyabikorwa dufite muri iyi gahunda yo kwibuka cyane aha muri Arusha ni UN nangwa uru rukiko bakomeje gusubira kuri gahunda yo kuvuga ngo tugomba kurwanya no guhashya ingengabitekerezo ya Jenoside yakorewe Abatutsi kandi no gukomeza gufatanya no guhashya no gukomeza gushakisha na ba bandi bari ku rutonde kugira ngo iyi gahunda yo kugira ngo bashyirwe imbere y'amategeko ikomeze. Rero baje kubishimangira kandi n'ubufatanye tubashimira no mu gihe cyose gitandukanye ubona ko babifitemo ingufu ubu hariho na gahunda niko twageze iki cyorezo yuko bajya no mu mayuniversite hirya no hino bakagenda bigisha
y'Jenoside yakorewe Abatutsi ubundi dufatanya na za university ahangaha n'amashuri ya secondary schools kugira ngo nabo bose bamenye icyabaye mu Rwanda hari icyaha kandi nanone ko buri umwe wese agomba kumenya iyi Jenoside yakorewe Abatutsi uko yakozwe rero uyu muryango wa UN uradufasha cyane na East African Community nayo yari ihagarariwe nabo bakomeje kubishyiramo imbaraga mwabibonye ko yari ihagarariwe na n'umunyamabanga wungirije ariwe Honorable Bazivamo iyi ni gahunda yo kugira ngo nanone n'umuryango wa East African Community n'izindi nzego n'ibigo bishamikiyeho nabo bakomeze bashyiremo imbaraga tukomeze guhashya icyaha kuko hari na benshi bagifite ba bandi bapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi muri ibi bihugu dukoreramo bya East African Community. Murakoze cyane. Twemerere tugushimire cyane Murenzi. Murakoze cyane namwe kandi mukomeze kwihangana muri ibi bihe turimo. Murakoze cyane namwe mukomeze kwihangana. Uwo rero akaba yari Daniel Murenzi akaba ari n'umuyobozi wa Diaspora Global akaba aherereye hariya muri Arusha arimo kutubwira uko igikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 26 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda uko cyagenze mu ruriya mujyi wa Arusha.